Basi uwo mushimishe ngiye mbabare, kandi buri wese washaka kugira ngo ibyishimo byawe byo bijya mbere. Siko numva urusaku aha. Ese murakomeza kutambwiye ko waje? Hano mwihore uyu nguyu, ahubwo si igihe nahereye mvuga ntabwo wacyumvaga. Numvaga urusaku nkagira ngo ni sena na zamu. Nari ngukumbuye. Murakomeje. Yesu wanje we, Yesu wanje we, Yesu wanje we. Ari kubyikoresha sinura mwe. Oya yarwaye. Sine. Yarwaye. Ari kubyikoresha mureke bawe. Umva yarwaye igicuri. Niwe nasanze muri kumwe. Mureke. Tumureke gute? Sine. Yesu we. Sine. Bose mbonye bigenze. Ko biri serious. Sine. Yesu wanje uri kubyina ku mubyimba. Tayari reka nkubwire ngo noneho birahindutse, amazi ni agakiri yayandi, noneho ibibereye mwa ruriya rugo ni agatereranzamba ku buryo bukomeye cyane. Ndagira ngo reka nkubwire mu ncamake y'ibigiye kuba byakurikiraho. Ndabizi filime igarukiye ahantu uburyo uwo ari we wese wari uri kuyikurikirana yakavuze ngo ese mwagiye mugerageza mukongera ku minota byibuze mukareka kujya mutwicisha irungu, kubera ko ndabizi neza ahantu yagarukiye filime nibwo yari yatangiye, kuko ibintu bibeye kuri sine ni agatereranzamba, ni ibintu bitunguye buri umwe wese. Noneho bigeze kuri za we arumirwa. Zamu ni umuntu ukunze kudusetsa cyane muri iyi filime, ahagereye muri iyi filime abantu turi kuyikunda turi benshi. Umuntu uzi ko ari gukunda Zamu nagere muri comment ashyira mu dutima twinshi avuga ati Zamu congratulations, turagukunda turakwemera. Noneho Zamu ibintu wakoze muri kariya kanya sinakimara kugwa hasi byari byiza cyane, umuntu ubyishimiye najye muri comment atubwire. Ariko nyamara mu gihe tugikomeje ndagira ngo nshuti yanjye umwandire kuri iyo buto ya subscribe, niba utarayikanda ugerageze uyikandeho, nubwo benshi mugenda munyandikira ati ntago muzahano ibuto ya subscribe iherereye. Reba gutyo uri kureba video yawe, reba munsi yayo ku ruhande rw'iburyo bwawe iyo buto ya subscribe urahita uyibona, rero ukandeho. Reka nkubwire ngo noneho muhise mubona uburyo John ahise areba umuntu bita Derrick ndetse na Kazuba, uburyo bahoberanaga Kazuba arimo aseka ibibaye ku isine. Ndagira ngo muhise mubibona uburyo umujinya uhise umurya, ariko umuntu bita Zamu nawe abigizemo uruhare hagati aha sinatinya kubabwira, kubera ko Zamu ahise avuga ati umva urimo uramukina kumubyimba. Ibyo bintu rero John ahise abyumva, ahita areba umuntu bita Derrick na Kazuba ibintu barimo gukora. Bino bintu rero ndagira ngo nkubwire ngo bigiye kuba byaba agatereranzamba. Noneho reka Jackie asohoke muri iriya nzu, hagiye guhita haba show ikomeye cyane. Se biraza kuba byagenda gute bantu banjye? Ndagira ngo nkubwire ngo icyo usabwa ni ukuguma aha ngaha tuganire. Iki kiganiro ntikigucike kubera ko harimo twinshi wari ukeneye kumva ndetse twinshi ukeneye no kubona. Nimba wamaze gukanda kuri iyo buto ya subscribe nta kindi usigaje rero usibye kuguma aha ngaha tukabana muri iki kiganiro cyacu. Ndagira ngo nguhe ikaze mu buryo burambuye. Ndagaruka iyi nkuru rero nyisesengura mu buryo bwimbitse. Reka banze nongere mbabwire akandi kantu gatoya. Umuntu bita Feza, uriya mugore abikeje ijambo, sinzi ko uriya mugore atazarimena. Ese uriya mugore turamwizeye natwe ko atazabasha kuba yabivuga? Abashije kuba yatobora amubwiza ukuri kuri yari papa wa Kazuba. Ese biriya bintu abivuze murabona byagenda gute? Abashije kugenda kubibwira Jackie, biriya bintu byaba ari ibintu bibi bitabaho, yaba akoze ishyano ribi. Ese ni ukubera iki umuntu bita uriya mugore, ni ukubera iki, sorry, uriya mugore ni ukubera iki abashije kuba yamena ririya banga? Yizeye uriya mugore bingana iki ku buryo amubikije ririya banga? Abantu banje baravuga ngo ibanga riraremera, ese biramuremereye, yumva ari umuntu ashaka kubisangiza. Ese biraza ko byagenda gute nabasha kuba yatobora ririya banga akabasha kuba yarivuga? Reka tunyarukire kwa Sina n'ubundi dusubire gatoya. Ndabizi mwese mukumbuye kumva iyi nkuru ukuntu bigiye gukomeza byifashe. Reka tuvuge ngo uriya muntu bita Sine agwaye ibintu bita akadege. Ese biraza kuba byagenda gute? Ku bantu twatangiranye iyi season murabizi neza ibintu Derrick yigeze kuba yarwara bitewe n'umukobwa wacu bita Kazuba. Ndagira ngo nibyo bigiye kuba byaba kuri uriya mukobwa wacu Sine. Ese biraza kuba byagenda gute kugira ngo akire iriya ndwara? Biza kuba byagenda bite? Icyo nzi cyo Derrick nawe nta kintu aha ngaha ari buze kuba yamufasha, kubera ko mu kugwa hasi kwiwe bamanje kuba bashwanashwana, kandi icyo tuzi cyo Derrick ntago amukunda. Ese biraza kuba byagenda gute Derrick niyanga kuba yamuha umuti? Erega hariya ni Derrick, nta kindi babasha kuba bakora. Ese biraza kuba byagenda gute Derrick niyanga kuba Iracyamufasha. Abantu benshi iriya ndwara rero, hari abantu batazi ikintu kiyivura, kubera ko reka tuvuge ngo agwariye uriya muhungu, agwaye Derek. Benshi ziriya ndwara ziri ukwinshi kugiye gutandukanye, mutabireba kuriya ngo mugire ngo ni ibintu byoroshye. Benshi hariho abagwara bakavuga ngo ndakanguka ari uko umuntu nagwariye ari buze kuba angezeho, ariko hari ibindi bitari ibyo ngibyo. Noneho abasha kuba yagwara akavuga ati nimba naryamanye n'uriya muhungu nagwariye nibwo ndibuze kuba nakira. Ese nabasha kuba yarwaye ibyo ngibyo, noneho bitari kuvuga ngo ashaka kumubona gusa, akavuga ati njyamane nawe, biraza kuba byagenda gute? Ese Derek yaza kuba yabyemera cyangwa ntiyabyemera? Reka nkubwire ngo rero Sine ari kuba yarakunze urudashoboka. Biraza kuba byagenda gute rero? Ese Derek ko yakomeje kuba yahatirizwa cyane, noneho ubu ngubu biraza kuba byagenda gute? Yahatirizwaga nta kibazo kibirimo, none dore ko bibashije kuba byabyara ikibazo gikomeye cyane hagati aho ngaho. Ndagira ngo manze mbacishirize agapublicité gatoya rero ku bantu n'ubundi bakurikirana filime Inzira y'Umusaraba. Ndagira ngo abantu baba bashaka ibiganiro nk'ibi ngibi, nanone mujye munyarukira ku yindi YouTube channel dukoreraho yitwa Wikipedia Rwanda, nayo mujye haba hariho ibiganiro bishyushye nk'ibi ngibi byo kuri filime Inzira y'Umusaraba. Ndagira ngo rero ni uko nguko, ariko naho mujya mucyagera mujye mwibuka gukanda ku buto ya subscribe kugira ngo tujye tubana neza gatanu kuri gatanu. Nje banyita Tuyiringire Eric ukorera kuri Peak Workers. Wose bakwita nde? Uherereye hehe? Shyira akadarapo k'igihugu uherereyemo muri comment, cyangwa se ushyiremo udutima twinshi, cyangwa ushyiremo izina ryawe. Cyawu cyawu, mukomeze kugira amahoro y'Imana. Reka tubane neza muri ibi biganiro, nguhaye ikaze mu buryo burambuye. Tayari, reka nkubwire ngo noneho birahindutse, amazi ni agakiri ya yandi. Noneho ibibereye mwa ruriya rugo ni agatereranzamba ku buryo bukomeye cyane. Ndagira ngo reka nkubwire mu ncamake y'ibigiye kuba byakurikiraho. Ndabizi filime igarukiye ahantu ubu buryo uwo ari we wese wari uri kuyikurikirana yakavuze ngo ese mwagiye mugerageza mukongera ku minota byibuze, mukareka kujya mutwicisha irungu, kubera ko ndabizi neza hano yagarukiye filime nibwo yari yatangiye, kuko ibintu bibeye kuri Sine ni agatereranzamba, ni ibintu bitunguye buri umwe wese. Noneho bigeze kuri Zamu, we arumirwa. Zamu ni umuntu ukunze kudusetsa cyane muri iyi filime. Ahagarariye muri iyi filime, abantu turi kuyikunda turi benshi. Umuntu uzi ko ari gukunda Zamu nagere muri comment ashyiramo udutima twinshi, avuga ati Zamu, congratulation, turagukunda, turakwemera. Noneho Zamu, ibintu wakoze muri kariya kanya Sine akimara kugwa hasi byari byiza cyane. Umuntu ubyishimiye najye muri comment atubwire. Ariko nyamara mu gihe tugikomeje, ndagira ngo nshuti yanjye umwandire kuri iyo buto ya subscribe. Niba utarayikanda, ugerageze uyikandeho, nubwo benshi mugenda munyandikira ati ntago muzahano buto ya subscribe iherereye. Reba gutyo uri kureba video yawe, reba munsi yayo ku ruhande rw'iburyo bwawe, iyo buto ya subscribe urahita uyibona rero, ukandeho. Reka nkubwire ngo noneho muhise mubona uburyo John ahise areba umuntu bita Derek ndetse na Kazuba, uburyo bahoberanaga, Kazuba arimo aseka ibibaye kuri Sine. Ndagira ngo muhise mubibona uburyo umujinya uhise umurya, ariko umuntu bita Zamu nawe abigizemo uruhare hagati aha ngaha, sinatinya kubabwira, kubera ko Zamu ahise avuga ati umva, urimo uramukina kumubyimba. Ibyo bintu rero John ahise abyumva, ahita areba umuntu bita Derek na Kazuba ibintu barimo gukora. Bino bintu rero ndagira ngo nkubwire ngo bigiye kuba byaba agatereranzamba. Noneho reka Jackie asohoke muri iriya nzu, hagiye guhita haba show ikomeye cyane. Se biraza kuba byagenda gute, bantu banjye? Ndagira ngo nkubwire ngo icyo usabwa ni ukuguma aha ngaha tuganire. Iki kiganiro ntikigucike, kubera ko harimo twinshi wari ukeneye kumva ndetse twinshi ukeneye no kubona. Nimba wamaze gukanda kuri iyo buto ya subscribe, nta kindi usigaje rero usibye kuguma aha ngaha tukabana muri iki kiganiro cyacu. Ndagira ngo nguhe ikaze mu buryo burambuye. Ndagaruka iyi nkuru rero nyisesengura mu buryo bwimbitse. Reka banze nongere mbabwire akandi kantu gatoya. Umuntu bita Feza, uriya mugore abikije ijambo, sinzi ko uriya mugore atazarimena. Ese uriya mugore turamwizeye natwe ko atazabasha kuba yabivuga? Abashije kuba yatobora amubwiza ukuri kuriya ari papa wa Kazuba. Ese biriya bintu abivuze murabona byagenda gute? Abashije kugenda kubibwira Jackie, biriya bintu byaba ari ibintu bibi bitabaho, yaba akoze ishyano ribi. Ese ni ukubera iki umuntu bita uriya mugore, ni ukubera iki, sorry, uriya mugore ni ukubera iki abashije kuba yamena ririya banga? Yizeye uriya mugore bingana iki ku buryo amubikije ririya banga? Abantu banje baravuga ngo ibanga riraremera. Ese biramuremereye, yumva ari umuntu undi muntu ashaka kubisangiza? Ese biraza ko byagenda gute nabasha kuba yatobora ririya banga akabasha kuba yarivuga? Reka tunyarukire kwa Sine n'ubundi dusubireho gatoya. Ndabizi mwese mukumbuye kumva iyi nkuru ukuntu bigiye gukomeza byifashe. Reka tuvuge ngo uriya muntu bita Sine agwaye ibintu bita akadege. Ese biraza kuba byagenda gute? Ku bantu twatangiranye iyi season, murabizi neza ibintu Derek yigeze kuba yarwara bitewe n'umukobwa wacu bita Kazuba. Ndagira ngo nibyo bigiye kuba byaba kuri uriya mukobwa wacu Sine. Ese biraza kuba byagenda gute kugira ngo akire iriya ndwara? Biza kuba byagenda bite? Icyo nzi cyo, Derek nawe nta kintu ahangaha ari buze kuba yamufasha, kubera ko mu kugwa. Hasi kwiwe bamanje kuba bashwanashwana, kandi icyo tuzi cyo Derek ntago amukunda. Ese biraza kuba byagenda gute Derek niyanga kuba yamuha umuti? Umuti erega hariya ni Derek, nta kindi babasha kuba bakora. Ese biraza kuba byagenda gute Derek niyanga kuba ya iracyamufasha? Abantu benshi iriya ndwara rero, hari abantu batazi ikintu kiyivura, kubera ko reka tuvuge ngo agwariye uriya muhungu, agwaye Derek. Benshi ziriya ndwara ziri ukwinshi kugiye gutandukanye, mutabireba kuriya ngo mugire ngo ni ibintu byoroshye. Benshi hariho abagwara bakavuga ngo ndakanguka ari uko umuntu nagwariye ari buze kuba angezeho, ariko hari ibindi bitari ibyo ngibyo. Noneho abasha kuba yagwara akavuga ati nimba naryamanye n'uriya muhungu nagwariye nibwo ndibuze kuba nakira. Ese nabasha kuba yarwaye ibyo ngibyo, noneho bitari kuvuga ngo ashaka kumubona gusa, akavuga ati njyamane nawe, biraza kuba byagenda gute? Ese Derek yaza kuba yabyemera cyangwa ntiyabyemera? Reka nkubwire ngo rero Sine ari kuba yarakunze urudashoboka. Biraza kuba byagenda gute rero? Ese Derek ko yakomeje kuba yahatirizwa cyane, noneho ubu ngubu biraza kuba byagenda gute? Yahatirizwaga nta kibazo kibirimo, none dore ko bibashije kuba byabyara ikibazo gikomeye cyane hagati aho ngaho. Ndagira ngo manze mbacishirize agapublicité gatoya rero ku bantu n'ubundi bakurikirana filime Inzira y'Umusaraba. Ndagira ngo abantu baba bashaka ibiganiro nk'ibi ngibi, nanone mujye munyarukira ku yindi YouTube channel dukoreraho yitwa Wikipedia Rwanda, nayo mujye haba hariho ibiganiro bishyushye nk'ibi ngibi byo kuri filime Inzira y'Umusaraba. Ndagira ngo rero ni uko nguko, ariko naho mujya mucyagera mujye mwibuka gukanda ku buto ya subscribe kugira ngo tujye tubana neza gatanu kuri gatanu. Nje banyita Tuyiringire Eric ukorera kuri Peak Workers. Wose bakwita nde? Uherereye hehe? Shyira akadarapo k'igihugu uherereyemo muri comment, cyangwa se ushyiremo udutima twinshi, cyangwa ushyiremo izina ryawe. Cyawu cyawu, mukomeze kugira amahoro y'Imana. Reka tubane neza muri ibi biganiro, nguhaye ikaze mu buryo burambuye.